nuko ndamwegera arambwira ngo mpobera, ndamuhobera. Arambwira ngo ngera umpobere, ndamuhobera bwa kabiri. Arambwira ngo nsoma, ndabikora. Arambwira ngo mfumbata, ngo ari ijambo ushaka kukubwira, ndabikora. Arangiza arambwira ngo ndagukunda cyane, ngo uri inshuti nziza y'umumaro, kandi ujya unkorera ibintu byiza nkishima. Ndamubwira ngo nanjye ndagukunda. Nuko arambwira ngo mfite inzara, ushaka iki? Nshaka amata. David ajya kuzana amata, arambwira ngo turi buyasangire. Betty dusangira ya mata. Amaze kunywa ya mata arandeba mu maso, araseka cyane. Arasetse nk'inshuro zitatu, areba David nawe araseka. Aravuga ngo sheri, ngo urabizi uko mukunda, ngo ndabakunda mwese, ngo ntimwongere kunsiga. Nihanganishije abavandimwe ba Betty, nihanganishije n'inshuti ze. Mwese mwihangane, Betty tuzamusanga. Betty yagiye mu ijuru, n'ibihamya birahari, mwabonye ko twagize umunezero mwinshi. Nukuri mwihangane. Betty simuvugaho cyane, mwamuvuze kandi sinamuvuga ngo murangize, ariko reka mbabwireho dukeya ibiganiro twagiranye icyumweru cya nyuma mbere yuko arwara, no kugeza mu bitaro, no kugeza arangije urugendo rwe rwo muri iyi si. Habaye ku cyumweru arampamagara ngo se kuki ntaje kumusura yararwaye. Ndamubwira ngo se ahubwo ko rero utansuye, twaragize ibyago, byagenze gute? Arambwira ngo ntabyo yamenye. Ku wa mbere mbyuka njyayo, njya mu rugo, nuko arambwira ngo narwaye umutwe, ngo ndumva n'isereri. Ndamubwira rero ihangane uzakira. Ndamubwira ngo ntabwo ndi bwicare, mfite umubyeyi mu rugo, nshaka gutaha ngo njye gutegurira umubyeyi. Arambwira ngo ndaguherekeza. Turagenda tuva mu rugo, turazenguruka hano no quartier ya Nyamavira, tugera Soweto. Betty turatinda cyane, kuva saa 9 tugeza saa 2 z'ijoro. Akajya ambwira ngo ya nkeneye ko tugumana, ngo ari ibyo ushaka kukubwira. Tutarazenguruka arambwira ngo turajya kwa mukecuru, twakundaga kujya kwa mukecuru. Tugeze kwa mukecuru, abwira mukecuru ngo hari ibintu wampaye, hari ibintu yari afite bivuye mu Rwanda, ngo ntabwo wakwima inshuti yanjye. Mukecuru aramubwira ngo genda umuheze. Aragenda afata bya bintu arabimpa. Nuko turagenda turazenguruka, agenda anyereka amaduka, ibintu bacuruza byo mu Rwanda. Tugeze hano hafi Masimba, arambwira ngo sheri, ngo mfashe, ngo dusenge Imana, ngo Imana izanshoboze, ngo ku cyumweru nzasenge. Maze icyumweru bibiri ndasenga, ngo ariko Imana ngo izamfashe kandi umfashe, ngo tubisengere. No kandi ikindi kuwa gatandatu nzajye gukora amasuku mu ikanisa. Ndamubwira ngo banzure kukire, ibindi uzabikora humura. Arambwira ngo hoya, ngo hariya amasuku nkora mu ikanisa, ngo hariya niho Imana ngo izanyura, ngo kugira ngo nkize. Twari hariya duhagaze ku mbuto nka saa 2:15 z'ijoro. Arambwira ngo hariya amasuku njya nkora buri gitondo saa 12 za mu gitondo njya ku rusengero, niho Imana izankiriza kuko ndabyizeye. Ndamubwira ngo nimba ubyizeye Imana izabigufashemo. Turataha, mugeza mu rugo, nanjye ndakomeza njya umuja. Arampamagara, se wagezeyo amahoro? Ndamubwira ngo yego. Ndamubwira se we ntabwo David yagize icyo gutwara ko twatinze kandi urwaye? Arambwira ngo hoya, ngwiyagira ngo icambwira ngo nari kumubwira ngo nari kumwe n'inshuti yanjye, nkuko wabinsabye, ngo urambaza ngo se niye nshuti ugira ngo y'umumama hano Nyamavira, ngo nawe ntabyo yambwiye. Hari ku wa mbere, nuko ku wa kabiri Betty ararwara ajya mu bitaro. Ku wa gatatu mugeraho usanga atameze neza. Ku wa kane nsubirayo, habaye nka saa 9 Betty arongera aransezera. Arambwira ngo ninze mwegere, ngo ari ijambo ushaka kumbwira. Arambwira ngo ndagukunda cyane. Arambwira ngo Kevin ari he, hazanira abana banjye ngo ndabashaka. Ndamubwira ngo turaza kubazana. Ku wa kane turahirirwa, saa 2 z'ijoro Betty araremba. Twari kumwe na musaza wiwe,
twakoze imirimo myinshi aho ngaho, nawe Imana imuhe umugisha kandi ikomeze mwihanganishe. Kuwa kane hararangira twatashe saa 7 z'ijoro. Kuwa gatanu dusubirayo dusanga Beti ameze nabi, ari mu ihari mbi. Kuwa gatandatu dusubirayo mu saa 7, twinjiye muri ya sale. Beti arabyuka aricara, abyuka arangize arandeba, araseka cyane, arambwira ngo sheri, ngo kuki wari wansize? Nambwira ngo ntabwo nagusize. Kandi yasaga neza, amaso meza, ijwi ryiza, inzobe yiwe iragenda iratohye, ameze neza cyane. Numva ngize icyizere ko Beti agihari. Arambwira ngo ngwino nkubwire. Nuko ndamwegera, arambwira ngo mpobera. Ndamuhobera. Arambwira ngo ngera umpobere. Ndamuhobera bwa kabiri, arambwira ngo nsoma. Ndabikora. Arambwira ngo mfumbata, ngo ari ijambo ushaka kukubwira. Ndabikora. Arangiza arambwira ngo ndagukunda cyane, ngo uri inshuti nziza y'umumaro, kandi ujya unkorera ibintu byiza nkishima. Ndamubwira ngo nanjye ndagukunda. Nuko arambwira ngo mfite inzara, ushaka iki? Nshaka amata. David ajya kuzana amata, arambwira ngo turi buyasangire. Beti dusangira ya mata. Amaze kunywa ya mata, arandeba mu maso, araseka cyane. Arasetse nk'inshuro 3, areba David, nawe araseka. Aravuga ngo sheri, ngo urabizi uko mukunda, ngo ndabakunda mwese, ngo ntimwongere kunsiga. Nuko Beti tugumye ngaho, abaganga babona ko tumeze neza, batwongera iminota 29. Twavuyeho saa 9. Tugumana na Beti turishima. Arangize kanya gatoya, Beti aravuga ngo reka aryame. Araryama, arahindukira, arongera kandi aradusekera. Maze kudusekera araryama. Natwe turataha ku cyumweru, turagaruka dusanga ameze nabi. Turahagarara kugeza ubwo Beti yavuye mu mubiri. Twari tuhagaze na David kugeza aho mashini zahagaze. Beti turamusezera. Beti ntabwo tuzamwibagirwa, tuzakomeza tumwibuke, kandi David yihangane, yakoze ibintu bikomeye. Imana imuhe umugisha, ndetse n'umuryango wose, ndetse na ba mukecuru. Murakoze. Dukomeze twihangane, twicare, hanyuma Amuyomba fata umwanya aza kuvuga nk'umuntu umwe. Muraho neza mwese? Yego. Ko mutureba hano ni umuryango wa Musinga. Ngewe uhagaze hano ndi mubyara wa bavandimwe Kennedy n'abarumuna be. Nyina ni Mushenge, yo muherezi kwa data, ni mushiki wa data neza, bonse beririmo. Mbanje gushima Imana kuba ndi hano uyu munsi. Ntabwo byari binyoroheye bitewe n'ahantu narindi. Ni ubwa mbere mbonetse hano muri iki kiriyo kuva Beti yava mu mubiri, kubera ko ntari impari. Nshimye Imana rero itumye nanjye mboneka hano kugira ngo nzabashe guherekeza Beti. Imana ishimwe. Ntabyo nabona navuga kuri Beti. Beti ngiye turaziranye cyane, twarabanye cyane, wenda kurusha
abandi bose mu muryango. Igihe cyo gusaba Betty twari iwanjye twese n'ababyara banjye tujya gusaba Betty. Igihe cy'ubukwe bwe bwabereye mu Rwanda agenda hari, ariko nyuma y'ubukwe bagiye kuba iwanjye mu rugo, niho byishimo yagiye kuba na Betty. Yahavuye ari uko aje hano, tuziranye mu buryo bufatika. Rero uyu munsi ndagira ngo mvuze bikeya, ndabanza kwihanganisha mwebwe mwese mwateranye kuri uyu munsi. Biranyereka ko Betty yari umuntu udasanzwe kandi mwese mufite uko mumuzi. Abantu bangana gutya duteranye hano, biragaragara ko Betty afite ukuntu abantu bari bamuzi. Mwihangane mwese, twabuze Betty, kandi umwigisha yakoze cyane, yatubwiye neza aho tuzamusanga. Yagiye neza kandi aho yagiye natwe tuzamusanga. Numvaga nta kintu navuga, ariko umwigisha yamfashije cyane kuba tubwiye, yongeye kutwibutsa ko aho ari ariho heza kurushaho twebwe dusigaye. Ndavuga hejuru y'uyu muryango. Uyu muryango w'ababyara bacu, ngewe menye ubwenge nasanze mbana na Kennedy, mbana na mubyara wacu wundi Dina utari hano. Tubana turi batatu, tuba mwakaka. Ko turi batatu niho twakuriye mwakaka, tuza gutandukana ariko n'abandi bana baza kuza. Ntabwo nigeze menya ko aba bana ari babyara banjye, ahubwo nagiraga ngo nabo tuvukana. Ise yabaga iwacu, numva ari umwe na ba data bose, mbona ari ba data. Naje kubimenya nkuze ko yari umusita, tukabasinga, ariko turi abavandimwe mu buryo bwimbitse. Uburyo Kennedy yabayeho mu buzima, ari we mukuru mu muryango, muzehe akamusiga, mukecuru turi Kigali aramusiga, amusigira abana b'abasore n'abakobwa. Muri abo bana bose nta muntu wari bagashaka, yaba Ndatabaye, yaba ba David na Alex utari hano, sinzi aho ari, niba ari wagiye gufata abashyitsi, na dada. Kennedy yabasigiwe ari abana batoya, asigara barera nk'umubyeyi, badafite nyina, badafite se. Kuba Imana yaramurinze akaba akigejeje kuri uyu munsi, agihagaze muri uyu muryango, ndayishimiye. Imana ihabwa icyubahiro, kandi yumve ko na Kennedy ubwe mushimiye. Ntabwo byari byoroshye kugira ngo uveho wari uri uze muri iki kibazo, n'iminsi mikeya wari uvuye hano, ariko Imana yagushoboje kuza hano, ihabwa icyubahiro. David nge yari ameze nk'umwana wanjye. Uburyo twabanaga nabo na Betty, Pasiteri arabizi, mama Pasiteri arabizi, n'abana banjye. Kuba Betty tutakiri kumwe, byishimo. Yihangane, nta kimana itakoze. Ubwe arabizi umuryango baciye, mu bibazo byose baciyemo. Kuba bariho ntabwo ari ukubwo umuryango, ari umuryango wababeshejeho. Na Kennedy ntabwo yari afite ubwo bubasha bwo kubatunga cyangwa kubabeshaho. Ari umuryango
wabasita ntabwo bari bashoboye kubatunga nk'uko bikwiriye, ariko Imana yarabafashije bariga babaho. Ndagira ngo nta mwana utarize muri aba bana bose barize bararangije. Iyo Mana yakoze ibyo ngibyo ntabwo izananirwa kugutungana n'abana igusigiye. Uhumure, wihangane, Imana irahari kandi izagufasha. Ngiye kuvuga akantu gatoya nshimye Imana, wenda benshi batazi, nziranyweho na Byishimo na Muzehe Pasiteri. Betty yigeze arwara igihe kimwe, arwara turi kumwe na Byishimo na Alexi, hari nijoro turi kumwe n'undi muvandimwe, araremba, mumbabarire, hari nijoro. Turasenga, tugeze ubwo tumujyana kwa muganga nijoro. Tugezeyo aroroherwa, bukeye mu gitondo tumugarura mu rugo. Uyu niwe navugaga mubyara wacu Dina mukuru, niyihangane. Bihangane, mwihangane. Uwo munsi tubona abaye muzima, arakira, dusubira mu rugo. Bukeye muzehe haraza ahita amutwara. Rero icyo nshima Imana, uwo munsi aremba, nagize ubwoba, ndavuga nti Betty agiye kwitaba Imana mu mezi nk'atatu gutyo. Kuba agiye uyu munsi amaze imyaka 8, akaba dusigiye abana, umuryango ukomeye w'abana, ndabishima Imana. Iyo agenda icyo gihe byari kuba bibabaje cyane, nubwo n'uyu munsi bibabaje, ariko uyu munsi asize ubwibutso, asize abana tuzarera, tuzahora tumwibukiraho, ntabwo tuzamwibagirwa. Rero kuri icyo kintu ndagishimira Imana, kuko Betty asize umuryango kandi w'abantu ukomeye. Rero ndagira ngo nisabe Pasiteri yihangane na Madamu, kubura Betty ntibyoroshye mu muryango, ariko Imana ibakomeze. Imana ibakomeze, umuryango wa Byinshi, umuryango w'Abagwera, mwese mwihangane. Itorero, Pasiteri Shenderake ni mubyara wacu warushumbye aba bantu. Byishimo ni umukozi w'Imana. Murakoze. Bakirimo bicara, tutaratangira kuvuga, hari abana bavuye mu Nyanza, ndabona bahageze. Karibu, ndabona bahageze. Reka dusabe n'abandi banyenyanza, kubera yuko umuryango wa Byinshi wicaye hano habonetse akanya katari gato. Abari hano mutambuke gira tuvuga amagambo nk'abiri. Kadusabe abayobozi mutwihanganire byibuze, wenda mutwongere nk'indi minota 2. Hari abana bavuye
mu muhana w'Inyanza, ariko muzi ko abantu bagiye batandukana bavuye i Kigali, nta kindi kibazanye, baje guherekeza umuvandimwe wabo n'umuturanyi n'umwana wo mu kigero cyabo babanye. Umwe ni umusegege, undi ni umwitira. Murumva yuko ari ikintu gikomeye, ni ishaka rikomeye bagize ry'umuvandimwe wabo kuza kumuherekeza. Reka dusabe Medi avuga ijambo rimwe gusa, hanyuma dukomeze. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Ndashimye yambashije kugera hano, Imana ishimwe. Ndashima Imana ko naje guherekeza Nyabakunda. Nkuko babivuze, Nyabakunda njyewe namenye ubwenge tubana. Ababyeyi banjye n'ababyeyi biwe bari inshuti. Papa wanjye yitaba Imana tukiri bato. Papa wa Nyabakunda azibiye icyuho cya papa wanjye. Twarakuranye, twakinnye nk'abana, turakura, turatandukana, baje hano. Arashakwa, turakomeza turabana. Ndashima Imana ko yamuhaye gushakwa akabyara. Imana ishimwe. David, ndagushimye. David ni umuntu mwiza, Imana izaguha umugisha, Imana izakurerere, kandi Imana ishimwe ko Nyabakunda gusigiye urwibutso. Imana ishimwe. Ababyeyi bacu mukomere, Imana ishimwe ko Nyabakunda abasigiye abakobwa babiri. Imana ihabwa icyubahiro, kandi Imana yarakoze kurinda Nyabakunda, ikaba yaramushoboje, akaba yarasize urwibutso. Ndayishimye. Ntabwo nagenda nashimiye abantu b'i Nyanza, buri muntu wese twabanye, haba aho twabaye ku Rwesero n'i Nyanza hose. Umuntu wamenye ko Nyabakunda yatashye wese byamukoze ku mutima, kandi hari icyo yakoze. Ni ukuri bidadutwaye imbaraga nyinshi, tutavuze ibintu byinshi. Nyabakunda twese yatubaniye neza. Imana rero iha umugisha umuntu wese w'i Nyanza wagize icyo akora kuri uyu munsi kugira ngo duherekeze Nyabakunda. Imana imuhe iruhuko ridashira, kandi Imana izamurerere neza. David, kandi nawe Imana igukomeze. Murakoze. Murakoze. Natwe ntidutinda, turavuga amagambo katatu gusa. Ijambo rya mbere ni ukubihanganisha. Turihanganisha umuryango wa Byinshi muri rusange. Imana yo mu ijuru ibakomeze. By'umwihariko umuryango wa Meshake n'abavandimwe biwe, Imana yo mu ijuru ibagirire neza, ibakomeze. Turabizi yuko hari igikomere, ariko hari umunyabwenge wavuze ngo kwa kundi umwana adashobora kuvuka hatavuye amaraso, ngo niko umuntu nawe adashobora gupfa ngo abandi basigaye bareke kubabara. Turabizi rero ko hari ubwo busharire, ariko turabufite twese mwihangane. Nanone twihanganisha umuryango w'Abasita, twihanganishije umuryango wa Muzehe Sekoti n'aba babyara bacu bicaye aha, ndetse n'umuryango w'Abagwera muri rusange. Mukomere, Imana yo mu ijuru ibakomeze. Hari n'ibindi mwanyuzemwo nabyo by'ubusharire nk'ibi, ariko mwabayeho n'uyu munsi muriho, rero mukomere. Ijambo rya kabiri, reka dutange ubuhamya bwa Nyabakunda. Ubuhamya cyangwa se gutanga ubuhamya bw'umuntu wamaze kwitaba Imana ntaco bumwongerera, nta nico bumugabanyiriza aho yamaze kuja, ahubwo imbaraga z'ubuhamya ni ukugira ngo twebwe dusigaye budukomeze. Pawulo niwe wabivuze neza, nako nuwanditse igitabo cy'Abaheburayo yaravuze ngo mwibuka babayoboraga kera, ngo ndetse muzirikane iherezo ry'ingeso zabo nziza, ngo kandi mwigane kwizera kwabo. Ni ukuvuga ngo yaravuze ubuhamya bw'abari abantu babanjije kugira ngo twigane kwizera kwabo. Rero ubuhamya bwa Nyabakunda, twese tumaze kugera muri kiriya gihugu, abantu bagiye bisanga mu turere dutandukanye. Twebwe twisanze i Nyanza, twahurira n'umubyeyi Pasiteri Meshake. Njewe ku ruhande rwanje n'umuturanyi wanje inzu ku yindi. Icongeyeho cya kabiri,
we yasengeraga muri ADPR, ariko abana biwe bose uhereye kuri Byishimo ukageza ku mutoya wari umaze kumenya ubwenge bose arabaduha muri Methodiste, nitwe twabigishije Sunday school. Muzehe ntiyigera babangamira, abana arabaduha turabarera. Pasiteri warakoze, Imana iguha umugisha. Nyabakunda ku giti cye nitwe twamubatije muri Methodiste, niho yabatirijwe, niho yakuriye, aba muri korari y'ekanisa y'urubyiruko yitwa ngo ni Ushindi. Aba bose bahagaze aha benshi baririmbanye nawe, gusa inyanza twari duciyemo nk'ibice bibiri, hari abari mu gice giherereye muri Methodiste, abandi bari mu gice giherereye muri EPR, niyo makanisa yabagamwo bene wacu. Kubera iyo mpamvu bituma ababyeyi bamwe basengera muri ADPR hatariyo abantu benshi biwacu, bigatuma abana basanga urubyiruko bagenzi babo. Nuko niko pasiteri yaduhaye abana be, turabarera. Nyabakunda aja muri iyo korari kuko twari tubivuze, arabatizwa kugeza amaze kumenya ubwenge. Yakundaga umurimo w'Imana kandi twe twamureze, ntiyarazi guhakana ikintu cyose, waramubwiraga akemera kandi agaseka. Nibutse ikintu kinkora ku mutima. Rimwe twigeze gukora sorti, tuja ahantu hitwe Inganzo, ni kuri Nyungwe neza, kuri Nyungwe, kandi twagombaga kugenda tukamarayo iminsi 3. Abayobozi b'indirimbo bagerageza kumubuza, ndibuka icyo gihe yari muhodari na Shaka, abana n'abadamu baraha n'abantu bakuru baraha barabazi, bagerageza kumubuza ngo nareke, kubera yuko icyo gihe yari arwaye, ariko aranga, aravuga ngo nawe aragenda. Turajana kandi turongera turagaruka. Rero mu by'ukuri Nyabakunda yari yaramenye Imana, turabizi neza kuko ari mu bwami bwo mu ijuru. Icyanyuma tugana ku musozo, turashimira muzehe Meshake. Nyabakunda yarwaye akiri muto, kandi arwara twe tubana mu ikanisa, tubana no ku musozi, inzu n'iyindi. Pasiteri yakoze ibishoboka byose. Imana yari yaramuhaye ubushobozi bukeya buringaniye muri kiriya gihugu twari dutuyemo, yakoze ibishoboka byose kugira ngo avuze Nyabakunda, kugeza ubwo yamuvuje asa n'ukize rwose. Kubera iyo mpamvu pasiteri turagushimiye, tacu utakoze. Imana yo mu ijuru izabiguhembera, kuko muri Timoteyo hari ijambo rivuga ngo umuntu udakorera urugo rwiwe cyangwa umuryango we ngo ni mubi kuruta umuntu utarakizwa. Rero pasiteri yakoze ibishoboka byose. Imana izaguha umugisha kandi izakomeza kugirire neza. Nubwo hariho ubusharire n'ububabare, Imana yo mu ijuru izakomora, kandi urundi rubyaro usigaranye bazakubera umugisha nkuko Nyabakunda yari umugisha. Icyanyuma turashimira abanyenyanza, tukimara kumva ibi byago byabaye, mu by'ukuri bakoze ibishoboka byose. Twageze mu rugo turabasura, tugira n'icyo dukora, turavuze ngo mwarakoze, Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Ndetse turashimira n'abandi banyenyanza bari kure, bagize icyo bakora kubw'impamvu z'ibi byago twari twagize byo mu muhana. Rero dusoza, pasiteri nk'umuryango w'abantu b'Inyanza turakwihanganishije. Aba n'abana benshi wareze, aha harimo n'abandi bavandimwe nk'abarumuna bawe, muzi ubuvandimwe mwagiranye hari Inyanza. Barakwihanganishije, ukomere kandi wihangane. Irya nyuma abanyenyanza, nituva hano turagenda tugere kwa pasiteri, hari ijambo ry'abanyenyanza n'ubundi tuza kuhavugira. Murakoze rero. Nyabakunda, Imana imuhe urugo ridashira. Murakoze cyane.